Nubwo iriya teremusi bayimaye nakwishaje bamayemo makeya, rero ngiye kwikorera n'intebe. Ubundi si mushiki wanjye waziguze, ni mushiki wanjye. Ubundi kariya gakecuru wazaga nkabanza nkakiyegereza nkagakurura, nkabanza nkanagacira mu maso nkakavuma nk'uko nanjye kajya kavuma. Ese ubundi karihe? Nakize kike hariya, ariko wasanga amaso yanjye atari kureba gahari. Reka nkabwira uva mukecuru urye ndye, ntabwo ndara mu buriri bwawe, ndara mu buriri bwa mushiki wanjye. Uri kunyumva? Niba utari no kunyumva unyumve. Ariko ubundi niko jangiwe kiriye noneho inzu ndirayisaho, musohoke mwese mugende. Anava marishi nawaambia mwete mwendelee kwenu. Kiswahili mimi nakifundisha sana na nikosharena nakubuza. Ubundi uvuye zero saa 9 ko ugomba kuba uri mu rugo uri guteka wabwawe, usiga unasuzugura cyane. Usiga ndashaka kuzakwereka ko byose bishoboka, nkagufata hamwe n'uriya mukecuru nka kuno ba mafere ya so mumenyera nkande mwambwa mumenyera. Udashaka kunzamurira umujinya. Uraje Sound imeze nk'imvura ku mabati, ufite body shape nk'iya Coca-Cola bottle, walayi ni finari numva nabaye overload, my sweet vanilla ni wowe wanjye. I'm fall in love ibaze ko mbona kwameyo, wampaye love bituma numva nakwamayo, my sweet vanilla ni wowe wanjye, my sweet puki. Wajere kunyica umuryango unsaze ujyana irukanke. Ese sinayihimbye ejo bundi cyajya umbabarira sheri narataye, numva imirongo iri kungurumanamo mu mutima. Numva twashwanye nayo byasirabura. Ese kuki twashwanye ntukora akagoma nyine ko gutandukana? Producer yaramamagaye ngwino dukore indirimbo. Singize imbere ya mikoro nararaburije nshaka amagambo ndayabura. Uraje ngaho, come on come on. Uyu munsi niko, uyu munsi nibwo nshaka kubereka yuko ino mitungo atari iyanyu, mwambwamwe musuzugura nka ako biceri ibi. Okay, urabona ibintu uba ukora ukagenda ugasinda bene ako kageni. Mama arwara ahangaha akaremba akarinda iyo ajya kujya mu bitaro hafi no gupfa. Ngomba nasinze, mba nasinda yawe, ndigurira nkaniguriza nkanakuguriza kupita makofi mwese. Urarira surarira nkanyangara wabwawe, uri umugabo nta mugabo urira. Ubwo mba ndi kubura ikintu ngiye nagukora gakorwe niko ndakumena, shaka kunyica, shaka kunyica, shaka kunyica, ndagukunyica nzahita nkwere. Sha umva, bwira nyokazi, bwira nyokazi noneho nicaraho mbareba neza, mbakomagure noneho mbakubeta amakofi. We umbwa mavi ya kuku, njoo hapa nikuoneshe vile wanafanya kazi. Munaenda ugiye guteka? Okay, piga chakula kizuri kitamu kama ugali na samaki by'abakongomani. Rero sha uri kumva ukuntu rigizwe yozaho nigiye Irubumbashi. Genda ujya kugura amakara ufatishe. Wongere wongere niko sha wabonye umuntu mukuru akura. Umwana yicaye. Ariko ubwo bukuru buterekana ni ubukuru ni ukwirirwa wasinze gutya cyangwa nkumeneho ibibizi. Usibye kugukanda nkagukanda ariko buriya nshaka kuzagukandiramo ku buryo ukupita nkagutera imfunira. Umva naririmba nagiye kwa Makuza nkavuga ese basi muririmbira akaririmbo mubwire ko ufite buto ya nyuma ku buzima bwanjye wibeshye noneho ngukabica amazi mve ko nari guhita mpfa. Njye nari nafashe ariko decision baby, ni ukuri kw'Imana nari nafashe decision yo kujya kwiyahura. Nawe urakabije aho ngaho. Kandi bari barandangiye ahantu ngo hatuma ngutanasamba nguhita birangira vuba kwa Makuza. Niheze kwa Makuza. Warasaze. Ubwo naragiye nafashe n'urugendo njya kuhasura. Aho kurwara mu mutwe. Umuntu arakwanga nawe ukajya kwiyahura. Ubuhima ndetse. Uzi ko ukina n'urukundo. None se wowe uri mu biki buriya wabonaga ansigaje iki? Niba unkunda kandi nyine banza unyumve. Niba unkunda kandi uba udashaka kubabara. Ubara nuko ngiye kumpemukira. Sibyo? Humura wowe kubita imfubyi. Kandi maze kubona ko Imana yakundemeye. Njye none ntabwo bizi. Niwe naremwe sheri, maze kubona ko udahari nshobora no kubaho. Kubera ko nagiye mbonye sinye nyinshi. Cyagiye wambabaje nakwanze gusinzira byaranze. Hagira nk'umuntu umpamagara nkamutura umushiha nkagira ngo niwe wambabaje. Yaba ari nko kumwa nk'ibintu nkata ntajya nkamutuka anko noneho werere bigorewe amamagara nkamushihura anko kunitonda nose nari kubigenza gute? Aho bibisha nuko reka nkubwire umenye ko ikintu ari icy'agaciro iyo kimeze nk'ikigiye mu marembera. Warabibonye? Mbaza ngo none ubu ngo iki? Ni ukugufata nk'amata y'abashyitsi. None ngo nguteteshe. Ahubwo be mva ngo ikintu nashakaga ko akadahari wambabarira ukaguma hano twaba turi kwibanira. Oya baby. Oya shari. None ndiraza be wa mukobwa Shamsa nawe hari ndi njyenyine muri ino nzu n'umukozi umbwire nawe uburyo nshobora kandi nawe uri wenyine nose waje twaba twibanira ako ntaza akubyana ibyawe byo gukubagana bebe saneri ngaho nyembere ikibazo gende gutekereza ngo ukwana nawe ngo mpaka nkwaje ibintu wajya unkorera nijoro. Oya uzi ikintu cyakora nagukorera nakubera umugabo mwiza aka breakfast ka mu gitondo nose wabigo nibyo nshaka utubuto nibyo urukundo rwinshi nibyo nshaka ariko sheri ntabwo byakunda nyine yego nanjye mbabishaka ariko igihe nikigera bizaba. Mfite mukuru wanjye uvuye hanze tugomba kuba aho nabitekerezeho. Yego pe ni wowe muntu w'agaciro. Nose urukundo bigira ne bebe basi ujya uvuza kenshi sibyo? Of course. Mujye munazana kenshi mu marirungu. Uragira ngo ibaze nakundwaye. Uracyatekereza ko undi muhungu wantwara? None se abahungu buzi hano hanze nuko nabuze abandi banereta. Uzi ukuntu noneho bari tayari. Bagusezeranya amabenzi bakamusezeranya. Amabenzi, ama Range Rover byose ntabwo biruta urukundo rwawe. Byose nabibura ariko nkabona urukundo rwawe. Sheri reka mubwire nawe rero uzansaza neza nirukanka igende ngwe ngo ku gasozi. Usigaye igihe umbwira nk'ijambo nkabona rimeze nk'umwambi rigahita ritobora ku mutima nkumva ndaribwaribwa sinzi wowe mbona uzansaza nicyo gisigaye. Ariko reka nkubwire sweetheart nzajya ngusura kenshi ariko umunsi nugera nurabira nakubwiraga akaboko kanjye kazi guteka none karateka ibiryo biryoshye ntabwo urabirya. Ndabizi bebe cyangwa wanirikiye muri tisi. Sure. Ariko uzaniye ibiryo ntabwo ari we mbizaniye. Ese ntabwo uri bungabure? Ugiye kugemurira mama wihangane izo nzoga uzigushiremo. Urumva? Ariko ubundi ugaburira umuntu urimo serumu. Serumu ni ibiryo. Sinzi impamvu umugaburira. Banyerenere. Ariko urukumva ibigambo uba uvuga koko? Rukumva ibyo bigambo uri kuvuga kuri mama? Ngaburira. Ntabyo nguha, aho kugira ngo mbiguhe nabimena. Ubundi wize mate physique. Serumu ubwayo ni ibiryo. Basi ngaburira uturyo duke. Nanyuze uransiga hano ntari. Umva reka nkubwire biceri bishya. Ibyo bigambo njye ntabyo mba nshaka. Niba mama ari mu bibazo, mfasha tumufashe nawe ajyana naye. Hari na rimwe wari wajya kumugemurira igihe yagiriyeyo. Yakubwira ute se wagiyeyo si bihagije? Jese nawe ntabwo ari nyoko. Muri se yapfuye ko ashaje, abashaje ubundi baba. Umva bebe, ntabwo wakumva uburyo kugeza izi saha kwakira uriya mu diaspora ntabwo bijya binyorohera. Uriya mukobwa nanjye na niyo mutekereje kumukundana. Gusa bebe, reka mubaze. Ntukigereranye na bariya bantu. Ntabwo ari ukwigereranya, ariko uzi kuba ukundana n'umuntu uzi ko ngo afite undi muntu ngo abeshya. Umva bebe, niyo mpamvu nakubwiye aba diaspora ngo bafite amafaranga yo kurara n'umutima bagira. None se uri gutekereza ka kana kitwa Muhoza kaje kudutabaza, ngo uzi ko gafite mushiki wako ngo ubura ngo ariko ngo nta n'igice cy'atanajya abaha. Nyina araremba habe no kumenya ngo uko ibintu byagenze. Abantu ukuntu ari abagome. Oya ntabwo ari bose. None se nyine si bose, ariko se nkuriye reka manze nkubwire. Muri icyo kiriya gikobwa rero ni kwa kundi ibikobwa kiriya kigukunda. Niba biba byaragumiwe, niba byarabuze abantu, uretse ko ajya kwambuka umupaka. Muri Amerika nta bagabo babayo. Ariko ni twebwe tukigira umuco. Erega baba bazi ko ngo twe ni urugo. Ahubwo wasanga muri Amerika batamwemera. Sure. Muri Amerika umusore waho aba ari boga, aba ari idolari we, ntabwo yakomera yakuteza ibikorwa byawe. Kundusha. Ariko umva se abakobwa rero bo hanze bibonye bumva ko bashaka kudutwarira abagabo, azagende hirya ashakira ahandi. Reka nkubwire nuko nawe ari amafaranga. Gusa undi wamuretse amafaranga si biki? Amafaranga ubu umeze neza. Reka nkwereke umushinga, sibyo wirakara ndabizi, iyo urakaye rwose nanjye ndababara, sibyo? Dukora iki? Reka mbikwereke. Njye n'umushinga nizeho kandi ngiye kukugezaho, uri buwumve ndabizi uri buwukunde. Okay, reba tubare wenda iriya ni konti yacu. Iyihe? Reba reka tubare ko ari konti. Uwo mukobwa? Nujya ugira ikibazo tuzajya tugikemura, nanjye nigira ikibazo nzajya ngikemura. Sinarya amafaranga y'abagore uzabaze. Njye njya guteka imitwe nanjye ntangiye kumurya. Kandi uzaba sister wanjye nahita mubwira ngo mfite. Ahubwo ncetse nanjye ahubwo nanshakira umugabo w'umuzungu. Umuzungu? Mbese bitwaye. None se be. Nyine umugabo w'umuzungu nanjye umpa amafaranga. Ariko nanjye mubeshya. Oya, oya, oya. Do. Reka kuki urakara se? Ntabwo ndakara. None iki ni ikigaragara ko nawe nuriya mukobwa nanjye ngomba kubabara. Reba ko kuki se dushaka ko nanjye nshakira umugabo w'umuzungu. None se uko ushaka umuzungu kandi njye ari umwirabura. Okay, nanjye nshakira umwirabura noneho. Do. Sheri, nawe reka akusuje, reka nkubwire. Ubu nzakora umushinga nawe ukora umushinga. Noza kuki dushaka ko dufata umuntu umwe tukamukoramo umushinga ari umwe? Kuki turi kumurushya? Nakubyimbe wenyine nanjye noneho unshakire, anshakire undi nanjye mbyimbe ubwanjye. Okay, tubirekere. Okay, twese tubirye. None si maso. Okay, nacyo reka turye. Reka turye agasa. Ukuntu byari bigiye kugenda. Kugira ngo none undi mite hatazazamo ibindi bintu by'amakimbirane. Wowe ndaguha nimero ye. Urumva uzajya umuneka. Sibyo? Nanjye ni nkene amafaranga ayambe. Nyine nibyo nanjye nashaka kukubwiraga na ruguru. Adufasha umukobwa yaturogesha. Ako se ubwo urareba ngiye mfite igihe kingana iki nabwo. Ako bibuze ko ari nk'indi namenya kongera rega ibintu abanyamakuru baravuga ejo bundi niba umusitari se ubwo uragira ngo nzongera kugenda ngo utanyerekana ugomba kujya unjyana no kuri stage ukabanza ukavuga ngo dore umugore wanjye araje mbere yo kuririmba.